urumva na nko urumogi ku muhanda nyine wanga itabi muri rusange. Kandi rero umuntu akuze nk'uko nguko usibye wenda ko umuntu wenda yabyirengagiza cyangwa akayifata ukundi, ariko wisanze aho hantu narindi nta yandi mahitamo ufite ushiduka ubikoresheje. Baba bafite ibiryo, bafite n'ibindi byo kunywa byiza, ariko ugasanga bariye bonyine cyangwa banyweye bonyine. Niba abantu banywa itabi bagirirana urukundo bagasangira ibintu by'umwotsi, wayi kubera iki abandi bantu bafite ibiryo badasangira ibiryo? Badasangira kubera iki abantu bashobora kugirana urukundo ku itabi, ariko abantu bafite ibiryo ntibagirirane urukundo? Kuko narize nyine niga uburyo umwotsi nyine ugira ibihaha, ukuntu nyine ibihaha bihinduka bitewe n'umwotsi, ukuntu umubiri umera, ibintu byinshi ndabitekereza ndavuga ariko konzi ukuntu umubiri wangirika, ukuntu ibihaha byangirika bitewe n'imyotsi, nkaba mbinywa. Harya ubukoko ibyo bavuga ubukoko nzi ubwenge? Ndavuga nahubwo ngiye ndi ikimara giti nkonda. Ngewe maze kwakira umwami Yesu bansengeye mfukamye, ntibivuze ko uwo mwanya nahise mbireka, ahubwo nari nsinzwe n'ijambo ry'Imana kandi ngatekereza cyane bya bindi nababwiye byuko Imana yandinze. Nongeyeho ikindi kimwe ntababwiye cyuko natekereje nkumva neza ukuntu Yesu yapfuye, nkumva n'icyamuzanye gupfa, kugira ngo abantu bamwizera batazarimbuka ahubwo bazahabwa ubugingo buhoraho. Twongeye kubaha ikaze kuri Itange TV show, amajyepfo, amajyaruguru, uburengerazuba, urasirazuba, turabasuje. None turi kumwe n'umutumirwa w'ababyeyi Vianney. Muraho neza? Turaho neza cyane, tumeze neza. Twakwakiriye abakunzi bacu. Mwaturutse hehe? Natwe twaturutse mu majyepfo mu karere ka Muhanga. Twitabiriye ubutumire bwanyu kugira ngo dusangire. Murakoze cyane. Mva twavuza amazina yanyu, ariko buriya none muri abantu b'abagabo, kwivuga cyangwa se kwibwira abadukurikiye nacyo ni ingenzi. Murakoze. Natangira n'ubundi nivuga nkuko wari ubivuze, ndi umuntu mukuru wo kwivuga. Nitwa Uwababyeyi Vianney, nkaba n'ubundi naturutse mu karere ka Muhanga, ariko nkaba numva hari ibintu byinshi twasangira hamwe n'abanyarwanda muri rusange. Murakoze. Murakoze cyane. Rero Vianney, nimwisange hano kuri iyi channel yacu, turakwishimiye. Rero ugiye kutuganiriza, tugiye gutega amatwi mutuganirize ku buzima bwanyu. Yego. Nishimiye kubana namwe. Birumvikana amazina yone nabanje kuyababwira. Nkuko mwarimu bisabye ko umuntu yavuga ku buzima bwe bwite, ariko nifuza ko abantu bagiye kumva ubuzima bwanjye bagira inyigisho cyangwa se ikintu cyahindura ubuzima bwabo, bitewe nuko
ubutumwa bwanjye Mm. nazanye buteye. Hari icyo nifuza ko abantu bakurikirana neza, bakumva inyigisho zirimo, bakumva uko umuntu ahinduka. Ese birashoboka ko umuntu yahinduka bitewe n'ahantu yari ari? Birashoboka ko umuntu yava ku cyiciro kimwe kibi akajya ku cyiciro cyiza? Ibyo byose nibyo nifuza ko dusangira n'abanyarwanda muri rusange. Ariko cyane cyane nk'uko mubibona ndi urubyiruko, mesaje yanjye irareba cyane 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 urubyiruko bagenzi banjye, kubera ko nibo Rwanda rw'ejo, nibo bafite ibintu byinshi barimo muri iyi minsi kandi bitari byiza, bishobora kubagiraho ingaruka mu minsi iri imbere. Ntibivuze ko n'abakuru bitabareba, kuko nabo hari abisanga muri ibyo bintu by'urubyiruko kandi ari bakuru. Rero nagira ngo n'abakuru nabo bigireho, ariko cyane cyane ndimo ndabwira urubyiruko kugira ngo narwo ruhindukire ruve ahantu ngiye nahoze. Rero ni muri urwo rwego ngiye gutangira nivuga, mvuga ubuzima bwanjye. Ahantu nahera, njyewe navutse nk'abandi bana, navukiye amezi 9 nk'abandi. Hanyuma rero igihe cyarageze, umubyeyi wanjye w'umumama arapfa, sigarana nyine n'umubyeyi w'umupapa. Ariko umubyeyi w'umupapa yaje gushaka undi mugore barabana, ariko agize amaze umwaka anabyaye, njyewe nawe nyine ntitwumvikana, kubera ko njyewe ntari umwana we, yikundira umwana we yari amaze kubyara, njyewe anshyira ku ruhande. Rero kugira ngo duhure hari haciyeho imyaka 5. Mu Rwanda muri iyo myaka 5 njye nabanaga na papa, ariko nyuma yaho uwo mudamu ajemo ntabwo twameranye neza. Rero nakuze nabi mu buzima bubi, yaba ibyo kurya, yaba aho kuba. Natangiye kurara hanze mfite imyaka nk'6. Urumva ko byari bigoye cyane. Biragoye cyane. Rero habaye amahano nyine yabaye mu Rwanda, murayazi, ya jenoside. Icyo gihe rero twe twarahunze tujya muri Tanzania, twamaze y'umwaka. Hanyuma habonetse amahoro, turongera turagaruka, turahunguka, duhita dusubira ku ivuko aho ababyeyi banjye papa wanjye yavukaga. Ubundi njye navukiye aho bita Kibungo, ariko duhunguze ntabwo twasubiye Kibungo, ahubwo twahise tujya aho ngaho i Muhanga aho papa wanjye avuka. Aho rero n'ubundi twari twarahavuye, mama wanjye ntwite, ibintu byaho barabigurishije, nta kintu twahasanze. Twahabaye nyine ari nko kwiranja n'uwo mudamu, tutari tumeranye neza. Rero igihe kimwe inzara yaranyishe, ndababwira nti nzabacika nigendere. Igihe rero cyarageze ndabacika ndigendera kubera inzara. Ubwo rero bitewe n'uko nyine papa wanjye, urumva aba yikundiye uwo mudamu cyane, ntabwo yaranyitayeho. Igihe cyageze ndabacika ndigendera, nigira kwibera mu muhanda. Nahise njya i Muhanga mu mujyi, ndagenda nibera ahantu mu nkengero zaho, aho bita mu cya kabiri, niho nibereye mfite imyaka 8 nibwo nahageze. Rero ntangira kuhaba mfite iyo myaka 8. Byari bigoye, urumva nta muntu mpazi, nta muvandimwe, nta nshuti. Hari n'abandi benshi nasanze baba hanze, ariko nyine ngiye ndivuga ku giti cyanjye. Rero byari bigoye, aho kurara
ibyo kurya, ibyo kwambara, n'ibyo ubonye byo kwambara ntubone aho bibika, n'aho bibitse bakabyiba. Urumva byabaga bigoye cyane. Rero kuva icyo gihe kugeza ubu ntabwo nigeze nongera kubana n'ababyeyi. Urumva ko nakuriye ku muhanda mu buzima bugoye cyane. Se umva rero ubuzima bwawe bwari bugoye cyane, simbizi uko utararenga aho ngaho, ubwo ugeze hariya i Muhanga ku myaka 8 nta muntu wari uhasanze, tutari twarenga aho ngaho. Waraje ujya hehe, bigenda bite? Murakoze. Ahantu nagiye, hari ahantu nagiye, ndibuka ko ari ahantu nagiye kwaka icumbi. Ngiye kwaka icumbi ahantu. Hari nijoro, barambaza bati uvuye he? Mbabwira ahantu mvuye nyine mu gace k'iwacu, batanahazi neza, ariko bambera imfura, barambabariye ndaryama. Umunsi wa mbere nararyamye, bukeye ndongera ndagenda ndatembera, nimugoroba bwije bagiye kubona ndongera ndagarutse, nanone ndakomanga. Nkomanze baravuga bati ni wa mwana wari waharaye hano ugarutse. Barambwira bati biti ni sawa. Barambwira n'ubundi nabuze aho kurara. Barihangana, barambwira ati rero ngaho ngwino uryame, ariko ejo ntuzagaruke. Rero uzabyuka utaha. Mbese ni nkaho baravuze ati ntituzi iyo uzajya, uzashaka aho uzajya, ariko nyine uyu munsi niwo wa mbere n'uwa nyuma uraye hangaha. Rero nararyamye, bamfata neza, ndoga, ndarya, ndaryama, mu gitondo nyine ndigendera bisanzwe, sinahagaruka. Narakomeje rero, ntago nigeze njya mu mujyi, ahubwo nigeye mu nkengero aho nababwiye bita mu cya kabiri, aho niho nakuriye. Rero nasanze hari utuzu tw'imbingo abantu bacururizamo bakanura. Utwo tuzu rero ntabwo twakingwaga nyine, aho niho niryamiraga. Iyo babaga bamaze gutaha naratemberaga, nkaza kuza batashye, nkinjiramo nkiryamira, mu gitondo nyine nkaza kuvamo nabo baje gucuruza. Mwe yarye bansangagamo ngisinziriye, cyangwa se nkakanguka kare nkagenda. Urumva yuko byari bigoranye. Ubuzima bugoye cyane. Hanyuma rero haciye imyaka 4, ndabyibuka haciye imyaka 4, ubwo nari ngize imyaka 12. Nibwo abantu twanganaga, abana bari mu kigero kimwe nanjye cyangwa n'icyanjye, bose bumva barigaga. Noneho mfata gahunda yo kujya mbakurikira, nkabakurikira, tukajyana ku ishuri, tugakina, twamara gukina bo bakajya mu ishuri, ngiye nkaguma ku kibuga aho ngaho ndimo nkina, nananirwa nkicara, nkaba ntegereje ko baza gusohoka. Ukaba utegereje ko basohoka nanone kugira ngo twongere dukine. Noneho basohoka tugakina, twamara gukina bakongera bagasubira nyine mu ishuri, ntegereje ko saa 6 zigera ngo batahe. Ubwo inshuro nyinshi twahitaga dutahana, tugatahana, tukagenda, ngasigara nko ku irembo, bakajyamo imbere bakarya, bakaza kunyibira nk'ibijumba bitewe nuko amavoka. Ubwo nkaba nafashe ikijumba nkarisha avoka, twongera tugasubira ku ishuri. Igihe kimwe rero abarimu bakundaga kwicara ahantu bicaraga saa 4 mu gihe cyo kuruhuka cyangwa se cyo gukina, babyita recreation cyangwa se muri break. Bakagenda barimo baganira, ariko bakambona kenshi nkunda kwicaraho. Rero barampamagara, barambwira bati bite byawe?
ndababwira ati ni sawa, none se uba hehe? ndababwira mba ku muhanda. Ku muhanda mu rugo nihe? Mbabwira aho ariho. Njye navugaga ahantu bita Ishori. Ishori niho njye navukaga muri uwo mu murenge, ubu ngubu ni umurenge wa Cyeza, mu kagari ka Shori niho navukaga. Hanyuma barambwira bati se ko tukubonye aha ngaha inshuro nyinshi tugushyize mu ishuri wabasha kwiga? Ndababwira nti ntabibasha, ntabishobora. Wari utari ugeze ukandagira mu ishuri? Nari nakandagiyemo n'ubundi. Urumva twahungiye Tanzania, noneho muri uwo mwaka twamazeyo umwe, natangiye mu wa mbere. Uwo mwaka urangiye rero tuba turahungutse tugaruka mu Rwanda. Tugarutse mu Rwanda rero urumva ntabwo nari kuza ngo njye mu wa kabiri. N'ubu naraje muri ako kagari kacu nyine ka Shori, hari harimo amashuri, aho naho ndahatangira mu wa mbere. Noneho kubera cya kibazo cy'inzara rero kwiga biranga nyine, inzara iba nyinshi ku buryo hari igihe nyine yega ngacunga nk'abana barimo bakina kumwe, abana bakina njye tukajya dukina, ariko ndimo mvuga nti ntago hakinguye ngo njye kwibamo ibiryo mu ngo zabo. Nkaba ndinjiye nyine barangaye, ngahita nkura niba ari ibijumba, niba ari ubugari, niba ari imyumbati, niba ari amateke, ibyo nsanze mu nkono ngahita mbiyora ngashyira mu ikote nkirukanka. Rero ndavuga nti ni bimwe mu bintu byatumye nanahava nkiyigira mu mujyi, kuko naravuga nti bashobora kuzamfata ndi ibiryo by'abandi bakaba banamvuna n'umugongo, cyangwa se bakanandoga cyangwa bakananyica. Ndavuga nti reka nigendere. Ubwo rero icyo gihe rero natangiye ubwo aho mu wa mbere hari hananiye, ahubwo ngeze aho ku muhanda nyine ubwo bambazaga ngo se tugushyize mu ishuri wakwiga, nibwo nongeye ntangira rero mu wa mbere. Ubwo urumva ko mu wa mbere nahize inshuro 3. Naho nari amabuye. Naho wari amabuye. Urumva nyine byari bikomeye. Hanyuma rero natangiye nyine mu wa mbere ndiga, abana bakajya bampa ibiryo kwa kundi. Bakampa ibiryo, bakazana uzanye ubugari buvanze n'imboga, byose biri nko mu ishashi nkabirya, uzanye ibijumba, uzanye amateke, uzanye voka. Ubwo nahageze munsi ya 2 nko mu 1999 ubwo nahageze. Rero icyo gihe habagaho n'ibiryo, ariko uko imyaka yagiye izamuka nageze mu wa 3 nyine ibiryo ndabibura, mbona bigenze nabi, ishuri mbanza kurireka. Ariko igihe kimwe umwarimu wanyigishaga nyine antumyeho ndagaruka ngo mubwire ikibazo nagize. Aza kumbona nicaye mu ishuri, ahita arekeraho kwigisha, arambwira ati ngwino hanze. Njya hanze, arambaza ati bite kutakiza kwiga ko wabiretse? Ndamubwira nti rero nagize ikibazo nyine, inzara iranyica ndigendera. Arambwira ati guhera uno munsi tuzadusangira. Yari umwarimu w'umukobwa, ubu ngubu yigiye no muri Amerika, ntago akiba mu Rwanda. Yari umwarimu w'umukobwa, ndamwibuka, yitwaga Benimana. Noneho ntangira rero kwiga tunasangira. Icyo gihe yari afite umukozi mu rugo, hanyuma nkajya ntaha, nkagenda nagerayo mbere, twagera nayo yagerayo mbere, ngewe nkagenda, umukozi akampa ibiryo nkirira, nkongera nkasubira ku ishuri. Ariko wibuke ko nimugoroba n'ubundi narazaga nkajya kwirara niwe twatuduramo twatuzu tw'imbingo. Bigoye, urumva koga ni ikibazo, kwisiga. Icyo gihe nari mfite umwera mwinshi, cyane, kubera ko urumva amavuta yari ikibazo. Hanyuma ndiga, umwaka nari ndimo wo mu wa 3 anyigisha. Urumva yarangaburiraga nanyigisha, yanyigishije mu wa 2, mu wa 3, njya mu wa 4, ngiye mu wa 4 nkikomeje kurya iwe, dukomeje gusangira. Tugeze mu wa 5 ava mu wa 3 bamushyira mu wa 5, ahita aza kunyigisha no mu wa 5. Noneho icyo gihe bakajya noneho bamugemurira.
none iki gihe ntabwo nari nkigenda ngo njye mu rugo nyine twamaraga kwiga barabagemuriraga tugasanga ibiryo byahageze aho saa sita nkahita ngenda nkicara hariya nkaba ndariye icyo gihe nyine bazanaga n'imyaka myinshi urumva porotomanje iba ifite udusorori twinshi usanga hariho nyine udusorori wenda nka 2 tw'umuceri harimo ak'igitoki harimo ak'imboga urumva noneho uwo mukobwa akirira yakabya ntabwo yarenza kamwe agahita nkundira akavuga ati no mwana ndamuzi no ku muhanda kanisohokere akaba arasohotse ubonanye nkahita noneho dusigaye twose agahita nturya ariko ku buryo agaruka nyine agasanga ntanatumaze akaba abizi ko ntari butinde hanyuma rero nagiye mu wa gatandatu n'ubundi tukirimo gusangira igihe kiragera nyine nkora ikizami nyine cyo mu wa gatandatu ubundi ngiye nakoze ikizami cyo mu wa gatandatu 2006 ariko mbura ukuntu njya kwiga mara umwaka nicaye wari waratsinze se mbura ukuntu njyayo noneho uwo mwaka nkumaze nicaye nza gusaba kujya gusibira ku kindi kigo ahantu hagiye kwigishwa kuyoborwa n'umwarimu wahoze yigisha aho ngaho nasoreje ndavuga ni umbabarire nzaze nsibire wenda hari igihe byazagenda neza nkabona none uko njya kwiga ngeze yarambwira ati imyanya yashize andangira mu wa gatanu hari abantu rero bari bampaye udukayi bampaye twenda two kwigana ndavuga ntago navuga ngo ibintu bampaye ngo mvuge ngo naretse kujya kwiga mpita nsibira mu wa gatanu kandi muri mu wa gatanu ndiga ngeza no mu wa gatandatu ndatsinda ikintu natsinze noneho mpita njya kwiga natsinze ndi uwa mbere mu murenge wose wa Shyogwe ndabizi neza ibyo mbihagazeho abantu twiganaga nyine barabizi rero icyo gihe nagiye kwiga ubwo nihuse ngiye nasoje nyine segonderi none se aho ngaho tutari twaharenga noneho waratsinze bwa mbere wari watsinze ubu uri kujya ku ishuri noneho ubushobozi wabukuye he icyo gihe rero bwo urumva ko natsinze ndi uwa mbere mu murenge wose wa Shyogwe umurenge nari ndimo nawutsinzemo ndi uwa mbere kandi nibera ku muhanda abantu bose baravuga ati wa mwana yabaye uwa mbere ariko urumva wa mwana nubwo narimo kubivuga gutyo ariko umuntu wo ku muhanda ntabwo bavuga ngo wa mwana bavuga ati ya mbobo ibintu nk'ibi nyine umuntu wo ku muhanda hanyuma rero umurenge nagiye ari unyishyuriye igihembwe cya mbere nagiye ari unyishyuriye igihembwe ngezeyo igihembwe cya mbere kirangiye ngarutse nsanga nabonye umushinga wa Higubeho habagamo nyine amashami abiri habagamo Karitasi na Duhamikadiri ngewe rero ubwo Duhamikadiri yari iyo mu buhinzi n'ubworozi ryari ishami ryo mu buhinzi n'ubworozi rero Karitasi niyo yajyanye n'ibintu byo kwiga rero narize mu wa gatatu rarangira nyine turarangizanya ariko nza kubona umuntu umfasha nkomeza mu wa kane nyine segonderi rero nihuse aho ngaho urumva harimo ngiye ku giti cyanjye ngiye segonderi narishimye kubera ko nabashije kujya ndya nyine mu gitondo nanywa igikoma saa sita nkarya nimugoroba nkarya urumva nari umwami ugereranije n'ukuntu nabayeho mbere nari imeze neza ku biryo kabisa ntabwo nigeze ngiye ninuba ibiryo kwa kundi bavuga ngo akawunga karimo ifu ngiye nabaga ameze neza mvuga ubu ngubu y'imyaka reka nyirye kubera ko ninaha ntabwo nzongera kuyibona rero icyo gihe byaranejeje cyane hanyuma rero icyo gice cyose cy'uburyo nize n'ukuntu nakuze aho ngaho urumva naje gusoza segonderi mbona na buruse ariko nyine nabuze ukuntu nkomeza njya kwiga kubera ntabwo nabonye amafaranga yo kwiyandikisha hari ikintu bita registration kuba registered ku kigo bakoherejeho
kugira ngo nyine utangire wige. Icyo gihe nabuze ukuntu niyandikisha. Nyine ibi bintu birebire njya mu karere. Icyo gihe nari nziranye na visi meya kuko niwe wari wanjyanye kwiga ahantu mu wa 4, ariko nawe anyishyura igihembwe cya mbere, icya kabiri yishyura igice, ntiyongera kwishyura. Atongeye kwishyura rero nyiri ikigo aranyihanganira arandeka ndiyigira. Andetse rero nanjye nditsindira. Ndanigira neza. Rero mbonye Bruce nagiye kumureba ngo amfashe kubera ko yagiranye ikibazo na nyiri ikigo. Ko nyiri ikigo yaramwishyuzaga. Noneho ntamwishyure. Birangira banganye baraserera. Ubu visi meya nanjye aranyanga kubera bashwanye na nyiri ikigo. Ubwo ngiye mbirenganiramo. Kandi yari umuntu ukomeye yagombaga kumfasha nkiyigira. Biranga. Nyine numva nari ndi ngiye nyine aho ku muhanda bigoranye cyane. Nyine agahinda karanyica ariko nyine ndatuza. Ndituriza. Icyo gice cyose rero ibyo bintu byose nabikoraga, ariko nkuko nababwiye nyine nakuriye ku muhanda, hari akantu nyine kanini nyine ntashyizemo, ariko nyine nashakaga kugira ngo tugahuze nuko natangiye mvuga, kugira ngo mbihuze n'abana cyangwa se urubyiruko rw'iyi minsi. Ngiye rumva iyo minsi nakoresheje n'ikiyobyabwenge nyine cy'urumogi. Urumva nanywaga urumogi ku muhanda, nyine nanywaga itabi muri rusange. Kandi rero umuntu akuze nk'uko nguko, usibye wenda ko umuntu wenda yabyirengagiza cyangwa akayifata ukundi, ariko wisanze aho hantu narindi nta yandi mahitamo uba ufite. Ushiduka ubikoresheje, ushiduka ubinyweye. Rero ubwo ngubwo ntabwo nababwiye ko nyine natangiye kwiga n'ubundi naratangiye no kubikoresha. Ubwo se watangiye gukoresha ibiyobyabwenge ryari muri ubwo buzima bwose? Ubwo ngubwo nuko nabanje gusa naho wenda mvugaho gakeya ku buzima bwanjye kubijyanye n'imibereho no kwiga. Agomba kunyene nakabikira urundi ruhande, ariko ubundi urumogi cyangwa se ubundi nabanjije kunywa isigara. Yo natangiyeyo, yo nayitangiyeyo rwose mu myaka, urumva nageze mfite imyaka 8, hagati y'imyaka 8 kugira ngo irangire njya mu 9, ubundi naratangiye nyine kunywa isigara cyangwa se isegereti. Hanyuma kuva ku myaka 9 rero kugira ngo ngere mu myaka 10 mo hagati aho naratangiye kunywa urumogi. Kandi nyine nararunyweye cyane kuva muri uwo mwaka kugeza muri 2019. Se ngiye ikintu nibaza buriya, yego koko ibyo bintu umuntu yabyisangamo biranumvikana, ariko se nk'umwana nk'uwo ngubu udafite ubushobozi akuraho amafaranga yo kugura ibiyobyabwenge cyangwa se yo kugura isigara? Mba nibaza umwana aba yabuze icyo kurya, noneho akura hehe amafaranga yo kujya muri ibyo ngibyo? Ubundi ibintu bibi akenshi ntago abantu babibura, ahubwo ibintu byiza nibyo bibura. Ariko ibintu bibi abantu barabibona kuko akenshi babyishoramo cyangwa bakabyisangamo. Gute nyine ngiye ko bigurwa amafaranga? Ngiye ni ukuvuga ngo ubundi habaho ikintu bita kuvumba. Kuvumba ubundi ni umuco wa Kinyarwanda muri rusange. Muri rusange umuco w'Abanyarwanda nyine baravumba iyo ahantu bahishije cyangwa se bataruye wenda nk'urwagwa, abantu nyine bajyayo. Burya ikintu kijyanye n'umutobe n'ubushera abantu ntabwo bajya bapfa kubivumba. Ariko mu muco wa Kinyarwanda kera bakoreshaga nyine ibintu by'inzoga nyine cyangwa amarwa, nyine abantu bakabivumba. Kuvumba rero ni ibintu byahozeho. Ngiye rero urumva nanjye natangiye mvumba nkaba nabona nk'umuntu ahagaze nk'ahantu arimo nk'isigara cyangwa se iryo tabi, nkamwegera akansomyaho akanywa. Abantu banywa itabi ni inshuti cyane, barakundana. Agira gutya nyine akaguhereza, aba yumva nyine ntabwo aba yitaye kuvuga ngo uri umwana, ahubwo aba yumva urishaka. Ahubwo nabwiraga n'abandi bantu
baba bafite ibiryo, bafite n'ibindi byo kunywa byiza, ariko ugasanga bariye bonyine cyangwa banyweye bonyine. Niba abantu banywa itabi bagirirana urukundo bagasangira ibintu by'umwotsi, kubera iki abandi bantu bafite ibiryo badasangira ibiryo? Badasangira kubera iki abantu bashobora kugirana urukundo ku itabi, ariko abantu bafite ibiryo ntibagirirane urukundo? Nicyo kintu nibaza. Nanjye icyo kintu wanakibaza. Niyo mpamvu nanjye rero ubwo harimo ingingo nyinshi zo kugira ngo abantu batekereze aho bari bakurikiye iki kiganiro, kugira ngo ubwonko bwabo bugire ikintu bubabwira. Ese koko birakwiriye ko abantu basangira ibibi, ariko ibyiza bakabirya bonyine? Hanyuma rero muri rusange byakomeje gutyo, byose ngenda mbivumba, nta mafaranga nari mfite, ariko hari igihe umuntu ashobora no kwishimira akaguha n'ijana, akaguha 200, nawe ugahita ugura. Kubera yuko ubikunze ntabwo ushobora kurya ibindi bintu utibutse ngo banze uguremo akantu ukunda. Akantu ukunda icyo gihe rero aba ari agasigara, aba ari akamogi, birangira ubikunze ku buryo nubona n'uburyo runaka ujya kubigura. Nuko nk'uko byagenze, nuko byatangiye. Nta muntu uhorana amafaranga ku buryo yajya yihaza igihe cyose. Birangira n'ubundi bikeneye ko hari undi muntu ukunganira. Iyo nawe kandi wabibonye, hari abantu ushobora guha, abo nabo iyo babibonye ubutaha nabo baraguha. Rero iyo utaragira ikibazo utewe n'iyo myotsi ugira ngo nta kibazo, ariko ubundi bitera ikibazo. Hari ibintu byinshi cyane byatera uburwayi, kandi gukoresha ibiyobyabwenge usibye no kugira ngo biguhindure, banagufunga ubizira. Ni ukuvuga ngo ni bibi. Ndagira ngo ubwire urubyiruko aho ruri hose rwumva rwakoresha ibiyobyabwenge, cyangwa se rubona abantu babikoresha rukumva ni ibintu byiza, ntabwo ari byiza, basigeho, babireke hakiri kare. N'ababitangiye babiveho hakiri kare, kuko nibimara kubabata, keretse nibagira amahirwe, ariko n'undi nibabata cyane bazaherayo, bazagira uburwayi, bazafungwa. Ni ibintu byinshi cyane byaterwa n'ibiyobyabwenge, kuba abantu bakwanga, bagufata nk'igisambo, bagufata nk'imbobo, nk'inzererezi, nk'umugome, mbese ibintu byose nta kwizera, ngo gutakariza icyizere kubera ibyo bintu. Rero nuko nk'uko byagenze. None se njye ikintu nibaza, uvuze kuri ibyo biyobyabwenge, numva ngizemo n'amatsi. Ubwo muri icyo gihe wigaga, no mu gihe wigaga muri za segonderi, hajya batubwiye yuko tronkome wayize hehe? Nayize ahantu bita kuri groupe scolaire de Nyabikenke. Aho ni mu karere ka Muhanga, ahantu bita Nyabikenke. Ubwo aho naho wafataga urumogi? Uburunywa mu ibanga. Rwose ntihagire ubimenya. Uburunywa mu ibanga cyane. No muri section hose nararunywaga. Section nayize ahantu bita kuri Nike, ugeze ahantu bita i Muhanga, ukagera ahantu bita Nyabisindu, kazamuka ahantu bita mu Kanogo, gakomeza aho hantu niho nigaga. Ariko aho hose nahize hose mbinywa. Koresha ibiyobyabwenge. Ariko akantu gato kabayeho, kubera yuko nigaga, ntago nabinyweye nk'umuntu utarigaga. Urumva umuntu wigaga hari amasaha mara atari mabinywa. Urumva umwanya munini umara arimo yiga. Nabaye nk'umuntu wikontorora, kandi urumva naranigaga. Rero byabaye byiza kuko narigaga mu gitondo, wenda nkazinduka nkanywaho, nkagenda nkiga, saa sita nimugoroba nkaza kongera nkanywaho. Ubwo ayo masaha yose ntanyweyeho, abatarimo kwiga bo banywagaho cyane, babaga arimo banywaho. Ariko urumva ko nyine naho ngaho nagiye nkwaho gake gake, ariko nataha nkanywa cyane. Na mbere yuko njya segonderi urumva naranyweye cyane. Ariko ndashimira Imana ko nubwo nanyweye cyane muri ubwo buryo,
ariko ubu ngubu nyine ntahindanye muri ubwo buryo, ariyo mpamvu hari ikindi cyiciro ngiyeho. ubwo rero tubwire noneho icyo cyiciro rero nicyo twiteguye. Icyo cyiciro rero ngiyeho ngiki, ndimo kwiga segonderi. hari ukuntu mu kigo cya segonderi haba hari uburyo abantu basenga, haba harimo abantu batandukanye n'amatorero atandukanye, haba harimo abayisilamu, haba harimo abadivantisite, haba harimo abakatolike, haba harimo abadeperi n'andi matorero bitewe n'ahantu abantu basengera. Ngewe rero icyo gihe hari abantu babaga barihuje mu kigo bakitwara jepura. Abo rero babaga basenga bitwara abadeperi, ari abana bahuriye ahantu hatandukanye bakaza bagasenga. Icyo gihe rero ngenda nkasengamo, ariko nyine n'uri ngasengamo ngikoresha bya biyobyabwenge. Nataha nkongera nkanywaho, ariko umutima wanjye ukajya umbwira uti nyamara nubwo unywaho ntabwo ari byo, ni bibi. Ariko nyine imbaraga zo kubivaho icyo gihe ntibiziboneke, nkabikomeza. Ariko umutima wanjye rimwe nkajya nicara nkavuga nti ko byagenda kose nzabireka. Ukumva uzabireka? Kumva nzabireka. Kandi icyo gihe haciyeho igihe kugira ngo nyine ubireke, urumva bisaba igihe. Noneho nageze ubwo nicara hasi ndatekereza, ubwo nari narangije nyine kwiga, kuko narangije 2015. 2015, 2016 none nasoje segonderi njye. Hanyuma mara iyi myaka nk'ingahe ndaho mbona mbitekereza, nkajya ntekereza ijambo ry'Imana, ubundi buriya kugira ngo umuntu akizwe nuko abanza agaha agaciro ijambo ry'Imana. Iyo utaraha agaciro ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya, ngo uvuge uti iyi Bibiliya ni ijambo ry'Imana, ntago ari amagambo yanditswe n'abantu, ntushobora gukizwa. Kuko ijambo ry'Imana niyo ndorerwamo, umuntu yirebamo. Ikindi, ijambo ry'Imana niryo ribatura umuntu, kuko niryo rimubuza, rimwigisha, rimwereka inzira, rimubwira ngo reka ibi. Rero nabanje ndaryumva, ndatekereza, navuga ko iri jambo ry'Imana rifite akamaro. Noneho ndatekereza ndavuga nti rero imyaka yose namaze nk'urumogi, nywa n'amasigara, ndavuga nti Imana yarandinze. Urumva ko twasengaga, nagendaga numva imirimo y'Imana, numva ukuntu abantu bagiye bakizwa, abantu bagiye bahinduka muri ubwo buryo, kandi nabo barakoresha ibiyobyabwenge, abandi ari indaya. Ndavuga nti rero ibi bintu byakunda, nyamara umuntu yabireka. Noneho ndavuga ubu ngubu Imana yandinze ibintu bine. Icya mbere, yandinze kurwara igituntu kubera umwotsi, indinda kurwara kanseri kubera umwotsi, indinda kurwara ibihaha kubera umwotsi. Ikindi, Imana yarandinze icyo gihe cyose nabikoresheje, nta na rimwe bamfunze babimfatanye ngo bavuge bati dore turabimufatanye ngo bajye kumfunga. Ndavuga ati nk'ubu ngubu iyo neza y'Imana yakomeje kungaragaraho, ubu bamfashe bakamfunga, bakankatira imyaka runaka ntazi myinshi, niyo yaba mike ariko bakayinkatira, cyangwa se nkagira uburwayi ndwara butewe n'umwotsi, narenganya Imana ngo ntago yandinze. Navuga ko nta burinzi bw'Imana yanshyizeho. Nyine nitekerezaho cyane, ndavuga nti ibi bintu bifite agaciro. Kuko abantu baravuga bati ebana Vianney azi ubwenge, uriya mwana azi ubwenge, nubwo yakuriye ku muhanda azi ubwenge gutya na gutya, wenda nitwara neza, ikinyabupfura ndagifite, ariko nyine nywa amatabi, ibintu nk'ibyo. Ariko ngiye nkavuga ni se koko ubu ngubu mfite ubwenge? Kuko narize nyine niga uburyo umwotsi nyine ugira ibihaha, ukuntu nyine ibihaha bihinduka bitewe n'umwotsi, ukuntu umubiri umera, ibintu byinshi. Ndabitekereza navuga ariko konzi ukuntu umubiri wangirika, ukuntu ibihaha byangirika bitewe n'imyotsi,
nkaba mbinywa harya ubu koko ibyo bavuga ubu koko nzi ubwenge ndavuga naho ubwo ngiye ndi ikimara giti nkonda ntago ndi n'umunyabwenge ndi fake cyane ibintu byangiza ndimo ndabinywa then barabona mfite ubwenge ariko ngiye ntago nzi ubwenge urabyumva nafashe umwanzuro navuga ngiye kwikirizwa tu ngiye kwikirizwa navuga ngiye nta handi hantu nacikira rero abantu basengera mu matorero atandukanye ngo hari mu uhe mwaka hari muri 2019 hari 2019 2015 oya 2015 urumva byararangiye 16 17 aho hose 18 narimo nitekerezaho wari kwitekereza 19 niho wafashe umwanzuro 19 rero mu kwezi kwa gatandatu kwa gatanu gutyo bishyira mu kwa gatandatu nibwo nakiriye umwami Yesu n'umukiza amina ambera umwami umukiza n'umucunguzi ubundi Yesu aba ibintu byinshi icyarimwe yabaye umwami kandi akaba umwami w'abami so ambera umukiza agomba kunyiza ankiza mu buryo butandukanye anyiza indwara anyiza n'ibintu byose byari kuba byaratewe n'imyotsi kandi ankiza ibyaha rero kigenda namwakiriye maze kumwakira rero nyine mpindura ahantu n'abantu mpindura abantu n'ahantu urumva iyo ibintu bivuyemo ariko mbere yuko byo mbivuga natekereje nyine itorero najyamo ahantu hose ngene naraharebye amatorero yose narayarebye ariko mbona mu buzima bwanjye uko nakuze mbona muri torero rya ADEPR niho bacunga cyane niho bacunga niho bareba cyane niho bamenya ngo runaka ko yakiriye Yesu aritwara ati niyo mpamvu nagiyeyo kugira ngo bankange kugira ngo nimba ngiye gukizwa nge ntinya kuko ahandi nararebaga nkavuga ati nigiye muri katolike ubundi nzanitahira mbinywe ntawe uzanseka niba ari amayoga nyanywe kuko barayanywa urumva kandi nge nari nkeneye guhinduka ubwo nuko navuze ku nzoga ariko inzoga nyine ntabwo nayikundaga nge iyi nzoga nyine ngewe nari narihitiye ko inzoga ikintu nayangiye nabonaga ko isebya abantu umuntu ashobora kuvuga amagambo atateganyije bitewe nuko yabaye mu bwonko ashobora kuvuga amagambo ashobora kubwira umuntu amagambo akamuhonda ashobora kugwa ahantu mu mwobo cyangwa mu mukingo cyangwa bakamugonga mbese mbona ko hari ibintu bibi inzoga ikoresha cyane cyane ugereranije nuko nari kuba ninywera urumogi rero nihitiramo urumogi navuga ngo wenda rugiye runyica rumpindure mu bwonko ariko ntawe ntutse gusa nta byiza byose uko ari bibiri nta na kimwe cyiza none se ubundi mu by'ukuri bura nk'urumogi nk'umuntu ne ikintu twakwibaza kuvuga ngo umuntu w'ibiyobyabwenge wenda nk'urumogi twaba turi kuvuga aba yumva ameze ate mbese ni ibihe byishimo akuramo ku buryo wavuga mbese ubona banezerewe mbese wadusobanura nk'ibyishimo akuramo icyo ni ikintu nyine ni ikibazo cyiza ariko kinakomeye kubera ko gusobanurira nyine abantu ukabasobanurira ikintu nyine batazi ikintu bo batakoze tugiye ko hari na benshi babiziho hari wabidusobanurira hari benshi babiziho ariko reka ngerageze ubundi ibintu byose umuntu abyisangamo iyo wisanze mu kintu hari ikintu wisangamo nyine shiduka wakigiyemo nta kundi wakivamo urumva nk'ukuntu ngena nakigiyemo nta bundi buhungiro nari mfite urumva nagiye aho ngaho birangira mbyisanzemo ariko harimo n'ibintu abantu bijyanamo umuntu ashobora kuba ari mu rugo iwabo ari umwana ari mu rugo iwabo nta kintu kibuze nta n'uwamuserereje wakavuga ngo kiriya kintu uriya muntu akoresha ndabona nanjye ngikoresheje naba ndi umuntu w'umusitari naba ndi umuntu umeze neza abantu banyemera akava mu rugo akagenda agiye kubikora kugira ngo gusa abantu bamwemere nta kindi kintu yabuze akagenda agatangira akiyangiza gake gakeya bikarangira atangiye kunanira iwawe bagahana bikanga
akahita yigira mu biyobyabwenge agaherayo neza, rimwe na rimwe akanahindura ubuzima bwe ugasanga ubuzima bwe bwarangiritse. noneho ni ukuvuga ngo urumogi rwo navuga ko wenda rwagufashaga hari nko kwibagirwa ibibazo urimo. Ni uko nabitekerezaga ariko ntabwo ari byo. Ubundi abantu bose ni nako babitekereza, niyo bagiye kunywa inzoga bumva nyine bagiye kumara ibibazo, ariko baribeshya. Kubera iki? Kubera ko agenda bakanywa, bamara kunywa yama agasinda agataha yishimye yidoga anaganira cyane yishimye, ariko iyo bimushizemo n'ubundi arongera agatekereza niba ari umuntu afitiye ideni, n'ubundi arongera akamuhunga akamukwepa aho yanyuraga, n'ubundi imbere ataranywa, n'ubundi akanywa. Iyo zimushize iyo yanyweye ari umuntu afitiye ideni amunyura mu maso nta kibazo kuko aba yasinze, ariko iyo zimushizemo arongera akabebera aho yarasanzwe abeberera. Niyo mpamvu mubwira ntacyo bimaze, ntago bikuraho ikibazo wari ufite ahubwo biracyongera. Uzi kugira ngo umuntu abone wasinze utamwishyuye ni ikibazo. Rero urumva ngewe iyo nawe nabaga ndaho ngaho ndi mu mbeho cyekoze, iyo yaba inzoga yaba urumogi byose iyo binyweye bikumara imbeho, nta mbeho uba ufite. Kuko yabonye ko umuntu ashobora no kunywa inzoga akagenda mu muhanda nta kibazo, nyama y'abatanywe yakugama. Rero hari ukuntu wumva ushyushye, ushaka kunywa inzoga ugahita uryama hariya ukaharara kandi hari n'urume. Urumogi narwo ni uko niba urunyweye ukaryama ahantu ugira ibitotsi ukisinzirira. Ngiye cyane cyane n'icyo nabikoraga kuko urumva niraraga ahantu hasi ku dukarito kuki, urumva nkisinzira ku gakarito bugacya nkongera nkagenda. Ariko n'ubundi ikibazo nari mfite ndyama n'ubundi kiba kigihari, nta nicyo cyagiye. Niyo mpamvu nabwira urubyiruko aho ruri hose, n'abapapa n'abamama bakoresha ibiyobyabwenge bibwira yuko bava mu bibazo bitewe n'ubuzima bakuriyemo cyangwa se n'ubwo bishoyemo. Ibiyobyabwenge ntabwo byagukura mu kibazo, ahubwo bigusubiza mu kibazo cyane, kuko birakunegekaza kandi byagushiramo ukisanga ukiri muri cya kibazo. Muhunge muve mu biyobyabwenge, kandi imibiri y'Imana nayo iyo ni imibiri yanyu. Ijambo ry'Imana ryo riravuga ngo mbese ntimuzi ko muri insengero cyangwa se imibiri yanyu ari insengero z'umwuka uba muri mwe. Urumva umwuka w'Imana ntago ushaka kujya ukavuga ngo Imana irakuzi, ariko ntago umwuka w'Imana yakwemera ko uba mu mibiri yanduye. Niyo mpamvu Imana idusaba kuva mu businzi, mu busambanyi, mu bintu byose byakwangiza umubiri, kuko ntago Imana yatura mu bintu bimeze bityo, ibibona ko ari umunuko. W'ababyeyi Vianney, murakoze cyane ku kiganiro muduhaye. Abantu bose badukurikiye, akantu nta soza nyine ntavuzeho, ntago nari nshatse kugira ngo mvuge ku by'agakiza, ntago nasoza nakavuzeho, kuko urumva naragiye nakira umwami Yesu. Hari abantu benshi cyane bambaza ngo ariko koko wabigenjeje uti? Ubu ngubu abantu benshi baranyegera, bamwe banarira cyane, twabisangiraga byabase byagiriye nabi cyane, bahindanye, n'abatarahindana bazahindana kuko ni ibintu bibi banywa. Bakambwira bati ariko wabigenjeje uti? Niki wakoresheje cyatumye ubireka? Ese warabiretse? Icyambere nkababwira nti kubabwira ngo narabiretse ni kimwe, ariko namwe kubyizera ko nabiretse ni ikindi. Ahubwo Imana yo mu ijuru niyizi ko nabiretse. Noneho mwebwe ikintu bamushinzwe ni ukureba ese koko hari aho turi buhurire abinywa cyangwa bigura, cyangwa hari umuntu uri butubwire ngo namubonye. Ibyo nibyo mwe mushinzwe kumenya. Naho ubundi kubireka ni imbaraga z'Imana, ariko nawe ukabishyiraho uruhare. Dore ukuntu bimeze. Ngewe maze kwakira umwami Yesu bansengeye mfukamye, ntibivuze ko uwo mwanya nahise mbireka, ahubwo nari nsinzwe n'ijambo ry'Imana, kandi ngatekereza cyane bya bindi nababwiye byuko Imana yandinze. Nongeyeho ikindi kimwe ntababwiye cyuko natekereje nkumva neza
ukuntu Yesu yapfuye nkumva n'icyamuzanye gupfa kugira ngo abantu bamwizera batazarimbuka ahubwo bazahabwa ubugingo buhoraho. Ntekereza ubugingo buhoraho ndabutekereza nyine nkumva ni ikintu cyiza. Urumva kuba wabaho udapfa ni kimwe, kandi kuva no mu byaha byakwangiza umubiri ni ikindi, ndetse n'ibindi byose byakururira kuri ibyo biyobyabwenge cyangwa se n'ubuzima bw'ibyaha. Noneho rero umuntu wansengeye yarambwiye ati ibintu wanywaga ntago wahita ubireka, biragoye, ariko uzawugenda ubireka gake gake. Uko niko byangendekeye rero. Niza amezi 3 mbere yuko mbatizwa. Ukwezi kwa mbere narwanye no kubyihorera, ngwana no kugabanya ingano y'ibyo nanywaga, niba ari amasigara nanywaga kuyavumba abantu, nkagerageza kutabavumba, kubera ko iyo musangira n'abantu n'ubundi utayafite yo kugura amasigara cyangwa se ayo matabi, n'ubundi ba bantu b'inshuti zawe barakugurira. Hari nuko ngewe nakuze n'abantu banyikundira, umuntu akaba yambona akumva ntago yagenda kubinywa ansize. Rimwe na rimwe tukaba twagenda tukanabinywa ari abana bafite ibiryo iwabo, twarangiza bagataha bakajya kwirira iwabo, ngiye ngasigara ku muhanda inzara yanyishe, bakagenda bakiryamira bakoga, barangiza babyutse bakaza kunywa ibindi ngiye ntararya, ahubwo bakampa ibindi nanone baje kunywa. Ugasanga ni ngiye ndimo ndabihombera, ngiye ndimo ndicwa n'inzara, ahubwo ngongera nkanywa ibyo bintu. Nawe witekerezeho wumve ukuntu ibyo bintu binywa nta n'indi nyungu. Rero uku kwezi nagufatiyemo umwanzuro ku giti cyanjye, ndavuga ni ibi bintu ngiye kubireka kandi burundu. Ukwezi kose kwashize ngenda ngabanya n'abantu kandi twabanaga mbareka. Ntago ari ukubanga, ahubwo ni ukureka inzira zose twajyanagamo. Niba duhuriye mu nzira tukaganira nta kibazo, ariko aho twajyanaga nkareka kujyana nabo. Nukomeza kujyana n'abo bantu ntago bizakunda, uzakomeza ushaka ibyo bintu bakora. Icyambere urabareka bakakwanga, bakanga imibereho utangiye, kuko bakwita inzanga n'igicucu. Ariko nkuko nababwiye ntago buri gicucu, kuko ubuhunze ngo wewe ukomeza kwangiza umubiri wawe. Kuko byagenze rero, ntangira gutyo amezi 3 arashira, nigira umubatizo, ndabatizwa. Nabatijwe ku itariki 7 z'ukwa 9 2019. Ni ukuvuga ngo ura covid yabaye narakijijwe. Hanyuma rero ubu ngubu maze imyaka 5 yose nyijijwe, nimereye neza. Ubu amaraso ya Kristo, ubundi ijambo ry'Imana avuga ngo uri muri Kristo Yesu abahindutse icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize. Ni ukuvuga ngo karande iva mu miryango ye, cyangwa se uhereye kuri karande ya Adamu na Eva bakora icyaha, ukagera ku icyo gihe wakiriye umwami Yesu. Iyo wakiriye Kristo, amaraso ya Kristo arakweza umwanda wose w'icyo gihe cyose no mu babyeyi bawe, bikakuvaho, ugatangira wowe ubwawe wirwariza ku byawe. Ugasigara uvuga ngo niba nakosheje hano, ugasaba Imana imbabazi ikakubonera mu maraso y'umwana wayo wapfuye ku bwawe. Haleluya, amen. Nuko bimeze rero, ugomeze neza. Ndi muri urugendo nari ndimo mbasangiza bino bintu kugira ngo umuntu wese uri muri iyo nzira, birashoboka ko rwose ibiyobyabwenge yabireka kandi nta kindi kinakoresheje. Muhindukire vuba, kubera ko gereza zirabategereje ngo zibahe imyaka myinshi muboreremo. Muveyo. Mwabyumvishije rero rwose, abantu mugikoresha ibiyobyabwenge, abantu mwabaswe n'ibiyobyabwenge, nimuhinduke. Mwabyumvisha uburyo bwo guhinduka. Mutumirwa wacu w'ababyeyi Vianney atugiriye inama, arakoze cyane, Imana imuhe umugisha. Atugiriye inama y'uburyo twabivamo, y'uburyo babaswe nabyo babigenza. Mwumvisha ubuzima bubi yanyuzemo, ariko ubu ngubu kumva yuko ari ku murongo. Turabashimiye mwese, kandi nawe mwese abadukurikira, hasigaye Imana iduhana umugisha.
urakoze. amen.